ibihe byiza nshuti bakunzi ba Precision TV. Nkuko musanzwe mubimenyereye, Precision TV ibagezaho ibiganiro byinshi byiza bitandukanye. Iki umunsi rero mugiye kubana nanjye mu kiganiro aricyo Sport Zone. Uyu munsi twasuye umuntu wabicishijeho bigacika. Bibutsa ntimujye kure kandi mukande subscribe kuri channel yacu, like and comment ni ingenzi kuri twebwe. Ikaze kuri Precision TV. Yes, nishimiye kubana namwe. Watangira ubwira abadukurikiye amazina yawe byawe byose kuri Precision TV. Nitwa Bruce Karinda nkuko wabivuze. Mfite imyaka 29 y'amavuko, ntuye mu karere ka Kicukiro. Ndi umu sportif muri rusange, nakinnye umupira ubu narayitayarinze ariko ndacyabikurikiranira hafi, ndanabikina nk'abatarabigize umwuga. Urakoze cyane. Tugiye kwakinnye umupira. Ese Brice watangiye gukina umupira ryari? Fait football nayitangiye muri primary school. Ntangiye secondaire, ntangira muri junior ya Rayon Sport Kicukiro. Nyuma ya junior njya muri deuxième division yitwa Gasabo United. Nakinnye mu yitwa Nyanza FC, ndumva ari champion niba nibuka neza 2011, 2012, 2013 njya muri Muhanga. Ariho byaje no kuba ngombwa ko mpagarika umupira kubera ibijyanye n'amasomo. Okay, ko wakinnye umupira mbere watangiye gukina umupira muri 2011, ubwo muri kuri iki gihe ufite imyaka 29, ko ari tayari nzakirikare Brice. Fait football yo mu Rwanda biragoye kugira ngo uzayifatanye ishuri no gukina. Je nahisemo kugana ishuri kuko ntibyanyemereraga, urumva kuva gukinira intara imwe juri Kigali umwaka umwe undi bikangora mu masomo. Okay, tugiye kwakinnya mu makipe nka Muhanga na Nyanza na junior ya Rio. Ni nk'ikihe gihe utazibagirwa wagize cyiza muri kariyeri yawe ya football? Fait ibihe byiza numva nagiriye mu mupira w'amaguru. Kwese igishimisha ni ukubona gain, kubona umusaruro. Igihe ntazibagirwa ni igihe navuye muri deuxième division, ndumva nari mfite imyaka 19 nuzuza 20, ngira amahirwe yo gukina mu cyiciro cya mbere mfite imyaka 20, ngerageza no gukinana n'abantu nabafataga nk'ibihangage kuri jye kuko nabonaga bakina. Icyanshimishije cyane rero ni uko fashe rokitoma nkanabona n'umushahara ushimishije. Okay, yeah. Brice, utubwiye ko icyagushimishije cyane nuko wabashije gukina kuri icyo gihe cyawe ukaza kubona amafaranga, ukabona rekritemia yagushimishije cyane kuri icyo gihe. Ngaho icyo gihe cyanyu se mu mupira w'amaguru wabonaga mukina kubera guharanira kumenyekana cyangwa wakinaga kugira ngo develop impano cyangwa kinaga kwishimisha ku giti cyawe? Mu by'ukuri umupira w'amaguru wo mu gihe cyashize wa mbere y'ibihumbi 2010 n'uwo muri iki gihe wo tubona muri 2015 kugeza 2018 biratandukanye, ntabwo ari kimwe na kera. Kera byabaga bigoye kugira ngo ubashe kugira amahirwe yo kujya muri icyo cyiciro cya mbere ndetse no kubanzamo, kuko akenshi wasangaga football ni abakinnyi benshi aba football babaga barababara abanyamahanga, harimo abagande, abakongomani, abazambia, ku buryo basanga no mu kibuga batavuga ikinyarwanda. Ariko ubu ngubu sigaye mbona n'umutoza atanga amabwiriza akayatanga mu kinyarwanda, urumva ko niryo tandukaniro mbona. Afite ubu football abanyarwanda barayinjoyinga. Mbere yego twari rebaga umupira mwiza ariko tutabifitemo inyungu nyinshi. Urakoze cyane. Ese ukina umupira wabwira abadukurikiye nk'umwanya wakinagaho ukikina umupira w'amaguru?
Ofet ndumugoshe jewe nkina kuri gatatu mu defenseur. Nkabari yaba Evra wa Marcelo ku mwanya umwe nabari yakubataza umupira wenda kugira ngo abisobanukirwe neza. Babita ba gauche magique. None Brice ngambira nk'umuntu waba waragacishijeho mwakinanye cyangwa waba warakinye umufata ukumva ko mu nk'amatch yarangira nk'umutoza akakubwira ngo Brice wakinye neza. Mukinyi numva nafashe twakinanye nkumva biranshimishije nkabyibazaho cyane nkavuga nti wiyenda hari intambwe maze gutera muri football ni nyakwigendera ati Gikimana Bonaventure bitewe nuko ya nize premier ahitwa Sainte Famille yari umuntu w'umustar ukina muri APR ukina no mu ikipe y'igihugu twongera guhura nkina muri Nyanza FC nawe akina muri Espoir ngira ngo yicyangugo muri ki pre-season tournament zazindi zibanziriza champion. Abatazi iyo nyakwigendera Bonaventure akazina kagatazirana bari bamuzi nka Gangi. Okay, Brice ndagira ngo akandi kabazo kamatsiko ugereranye football y'icyo gihe cyanyu watubwiye ko ukurikirana football no muri iki gihe. Tubwire ugereranye football y'icyo gihe n'iyubu ngubu ukubibona ukihagaze level ya football y'iki gihe mu Rwanda ariko. Okay, kibazo mbajije ni cyiza. Gutandukanya football ya kera n'iyubu ngubu wenda byasaba imyaka kuko giyonzi cyane niyo kugiye cyangi giye natangiriye kureba umupira no kukunda. Ariko difference ihari hari icyo nari nakubwiyeho mbere ku kibazo wambajije ko urajya muri APR tukumva abantu baravuga ikinyarwanda ukajya muri Rayon Sport ukumva abantu baravuga ikinyarwanda mukura nuko. Ariko nge nibuka neza ku gihe cyangi dukina iyo bajyaga gutanga briefings imwe na rimwe abanyarwanda ugasanga ntibabyumva ugasanga turongorerana tubaza ngo bavuze ngo iki bakoreshaga igiswahili. Ikindi mbona itandukaniro rihari kuri ubu ngubu hari twakinaga umupira ndumva nko guhera ndumva academy zaratangiye nko muri 2010 cyangwa 2011 kana akademi yabagaho nyine yagiraga amahirwe bakagukura nko mu muhanda. Ndibuka ko nk'umutozo witwa Maso ubungira ngo yatoza Bugesera niwe yambonye mu kicukiro kuko Rayon Sport yakoreraga hafi yaho muri hari ku kibugaho dukinira arambwira ati wazaje gukora imyitozo nuko twabonaga amahirwe. Ariko ubu ngubu hari amahirwe hari ama akademi menshi hari centre de formation nyinshi bya si cyane nubwo nta bushobozi buhambaye ariko zirahari kandi nta gitangira ngo gite gikura ko kanya wenda bizagenda biza mu minsi iri imbere ku buryo tuzatubona abakinnyi bakurira mu ma academy akazamukira mu ikipe imwe wenda nkira ya Mukura no bubise ko ari Mukura academy umwana agakurira muri Mukura academy akagera naho akinira mu ikipe nkuru kugeza igihe ikipe y'igihugu izamuhamagara yandabona na rokrito miturutse hanze akaza ari umukinnyi uturutse muri Mukura. Mbona ari iryo tandukaniro rihari ku gihe cya kera ku gihe cyashize n'icyubu ngubu n'ubu ngubu agafaranga kari mugereranije namwe n'igihe cyane. Oya amafaranga si nka kera ariko ku banyarwanda yari yongereye kuko nubwo icyo gihe baba twabaga dukina abanyamahanga nibo babaga bahembwa menshi ariko abanyarwanda biracyari kwa kundi gusa bizagenda biza ntabwo ndibaza uko iterambere riza mu bindi. Brice apari ya football hari indi sport wenda wakoraga cyangwa ubu ngubu gikora? Ubu juste nikundira gukina football kuko yabaye nka hobby ariko narakinye atletisme kera mbere yuko muri secondaire navura ariko ni bya bindi byo kwishuri na basket ndayizi ya wundi ni football niyo nahisemo gukurikira kubera ko numvaga nyikunze kandi igira n'inyungu nyinshi. None Brice reka twigarukire ku bya football wenda wambwira nka kabazo kamatsiko ku buzima bwawe cyangwa kuri football wambwira nk'ikipe ufana mu Rwanda.
mu Rwanda mfana Rayon Sports. Hanze? Hanze ahagana. Hanze duhere muri Espagne. Muri Espagne nkunda Real Madrid, niyo kipe mbona inshimije. Ikintu umupira mwiza. Abakina umupira mwiza kandi bafite n'abakinnyi beza bakomeye. Okay, no, urakoze cyane Brice. None mu Bwongereza? He, mu Bwongereza birangora cyane kubona ikipe mfanayo, kuko ubona ko ikipe zose ziri ku rugero rumwe. Hari igihe West Ham igira gutya ikafata ka Chelsea kakaniga gahita kaba gakipe kakana. Hari igihe ujya kubona ukumva ikipe ngo nka Blackburn Rovers ngo yihereranye Arsenal yikubita bine. Birangora ariko mbona muri iki gihe Liverpool na Man U ni kipe ubonazi ariko birangora kubona iyo mpitamo. Hagati ya Liverpool na Man U prefera cyane ni kugeza ubu kubera ko Liverpool ari iri mu bihe byiza, kipe yakinye final ya Champions League niyo yihagazeho, ariko Mani ifite abakinnyi bakomeye yaraguze, sinzi niba warabibonye muri championship ishize. None nkuntu uhe mukinnyi ukunda mu Bwongereza? Mu Bwongereza nkunda Lukaku. Muri Espagne? Muri Espagne Real Madrid ifite abakinnyi beza, ariko hari umupeti wambara nimero 24 bita Ceballos, Dani Ceballos. None umutoza ukunda mu Bwongereza? Ushaka kuvuga ati uriya mutoza nkiba nkikina football wakabaye akintoza kabisa, nkumva ko nanjye abatoza bo mu Bwongereza biragoye kubatandukanya, kuko nta nubwo baba bameze nk'abo muri Afurika. Bo bari abantu bafite umutoza umuntu akunda n'ufite ibikorwa bihambaye yagiye akora. Tuzi umuntu waciye mu Bwongereza nawe nkabona anshimisha ni Mourinho, na kuko yatoje na Real Madrid n'ubu mbona nkimwiyumvamo. Mu Rwanda? Mu Rwanda umutoza nkunda cyangwa uwo mbona afite ari kuri standard yo hejuru, ku buryo ushobora kuvuga ati umutoza mu Rwanda ushoboye nuwe? Mu Rwanda nkunda abatoza batatu. Ku mwanya wa mbere haza Batista, kuko ahamahirwe abantu, kuko nicyo gihe njya muri junior ya Rayon Sports watangiye kuzajya afata akagufata muri junior, wenda nk'abantu basibye ati ngwino ujye gukina n'abantu bakuru akakumenyereza. Nanone umutoza mbona ugira technique zihamye mu gihe cya match akaba yahindura ibintu ni Kasa Mbongo Andre. Undi nawe ugerageza uba ufite ishyaka kandi ubona adafite akavuyo kenshi muri we ni Yamaso Maurice. Urakoze cyane Brice. Reka twongere tugaruke tubaze Brice, we waretse umupira w'amaguru, nihe nama yagira abakinnyi bakina umupira w'amaguru kuri iki gihe? Ese babigira umwuga cyangwa babivamo bakaza mu kazi gasanzwe? Ku kibazo mbajije gusa ntabwo ari ikibazo cyoroshye, wapfa gusubiza uko wiboneye, ariko hari ibyo nasuggestinga just, kuko ubundi abakinnyi ntabwo wabagira inama bonyine. Iyo bavuze football hazamo abantu benshi, hazamo abo bakinnyi nk'uko bivuga, hakazamo abatoza, hakazamo n'abayobozi. Iyo bavuze abayobozi uhaza za Ferwafa na Minisiteri n'abandi bafite football mu nshingano zabo. Hari kino kintu cyatangiye cy'uko hakena abanyarwanda, haje na za Academy. Gusa inama ngira abakinnyi, yes urashobora kugera kure, ariko kimwe mu bintu nagiye mbona mu bakinnyi bagenzi banjye twagiye dukinana, harimo ikintu cyo kutiga, kandi ibintu byose bihera kuri education. Kuko usanga kenshi abantu urakina wageza ku myaka 35 ugasanga niho kariyeri ishobora kuba ihagaze,
sine ngufu zabaye nke ya juste imyaka ni nicyo giye umuguna bagomba kujya mu binda gakora gashaka nubundi buzima kugira ngo bashe gutunga bamwe tuba dufite za famiye tugomba kwitaho ariko usanga iyo football ihagaze umuntu akazi gahagarara giye ikintu na suggesting bashobora abayobozi bashaka gufasha abakinnyi nuko twese dufatanyirije hamwe urumva abanyeshuri abakinnyi byibura bakagerageza kwiga ku buryo ushobora kugenda muri equipe ugasanga ubonyemo wenda babarashije kwiga muri kaminuza ubwo twe ku gihe cyacu bashobora kujyamo rwose kugira ngo uzabone umuntu wize bikaba intambara ubu wenda nibaza ko bigenda bihinduka ariko byajya bagerageza kuko abana basigaye bakurikiranira hafi bakiri batoya bakagerageza ku kubashyira muri mudu yo kugerageza kwiga kugira ngo nyuma kariyeri ya football nirangira bazabashe kugira icyo bimarira kindi na suggesting na none kubatoza ubwo nini na batoza na n'ubuyobozi bukuru nibwo bugomba kubigiramo uruhare mbona ko abatoza bakwiye kongera amahugurwa niba dukurikirana neza bahoza umbaza karate se ukunda umutoza runaka bitewe n'iki ese abo mu Bwongereza urebye hano ntabwo umuntu atoza kubera ko ari impano yabikunze ariko ntabwo babongerera ubushobozi kugira ngo babashe kuba abaprofesiyoneli tujye kumva twumve nkuko twishimira twumva ngo babana runaka bamuguze uyu n'uyu bamuguze tujye twumva n'abatoza ariko bava mu Rwanda baguze muri Kenya nkuko tubona abakinnyi babagura bigaragara ko abatoza bacu bakiri hasi kuko ibirebe by'amakipe akomeye cyane usanga yita kukuzana abanyamahanga kurusha abanyarwanda kandi tushoboye natwe dushimire Brice rero urakoze cyane ku bw'umwanya wawe kandi urakoze no kubwa ikiganiro kiza tugiranye Brice urakoze ndabashimiye cyane namwe uzagaruke ni karibu urakoze cyane Brice.